Izuba riri kumena imbwa agahanga. Ukuntu kiri kwirara kinyate. Kinzanira umuhoro aho ngaho, ndebe uko najya ku gasambu. Ewe. Akira, muze. Ngendere ku gasambu. Ese uragerayo? Ndagerayo, ndi kumva imbaraga nzifite. Ndi gushaka ngo njye kureba akantu hari amabuye, njye kureba uburyo nayamera tukazateramo imyaka. Oya, birumvikana, nta mbaraga ufite kahara mu mabuye, ntabwo wabishobora, urabona ko hakomeye. Reka none se twazagira iki? Twazagira iki? Gushakisha tukareba ibyo twahawe. Nshaka nta kuntu umuntu yateramo udushaza se, ko ejo bundi inzara yaba yagiye yashize. Wenda nk'utunyobwa. Utunyobwa se buriya niko twakungurara? Iyo bitakungura ariko ukaryo uhuta agasosi. Agasosi n'agaso. Urabona ko umaze gusaza, ukeneye utuntu nk'utu tworoshye. Ndashaje, imbaraga zo ziri kugenda zashize. Birumvikana. Biri kumvikana. None se ubu kagereyo njye kureba ukuntu hameze, ntabwo mperukayo. Kangereyo, ariko umugongo watirimutse, umugongo watirimutse. None Njye kureba wa musaza ambwira ngo agufitiye amafaranga. Nyarukirayo kwa Sentore. Mperutse iminsi kujyayo, ambwira ngo ntayafite. Nyarukire reka ayafite. Njye kumureba ndebe ko hari icyo ari bumarire, ndebe ko uyu munsi turi buke. Nyarukirayo. Ntari bikangenda. Ihute. Ziziya, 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 ziziya.